Ikaze kuri iyi channel ya udahogora. Uyu munsi tugiye kwigusha uko umuntu ashobora gutegura umuti gakondo uvura inkorora n'ibicurane mu munsi umwe gusa. Uyu ni umuti woroshye cyane ushobora gutegura mu gihe ushobora kubasha kubona ibintu ngiye kubereka. Turi bukoreshe iki ngiki cya mbere mberetse ni igiti bita umwenya. Umwenya urabona ko ntago ari igiti gifite gifite igiti kinini cyane. Gishobora gukura kikaba kinini bitewe n'aho kiri, ariko ushobora no kugatera nko mu mavaze niba udafite umurima cyangwa jardin wawushyiramo. Rero ikindi turi bukenere ni umuravumba. Umuravumba urakarata, urakaze, urawurya ukumva ukuriye mu matwi neza neza. Njye sinshobora kuwuhekenya. Iyo nshaka kuwukonsoma kugira ngo nivure, nkoresha ubu buryo ngiye kubereka nyine. Uyu ni umuravumba, ni umuti uvura cyane. Abanyarwanda benshi barawuzi, warasangaga cyane cyane mu ngo zo mu cyaro, ahantu henshi bagiye bafite umuravumba kuko ukoreshwa mu kuvura ibintu bitandukanye. Mu kindi turi bukenere rero ni capsine. Capsine abantu barwara bronchite, sinizite, uyu ni umuti mwiza cyane ugufasha kutagira amakrize, ukagufasha kumererwa neza n'igihe wenda waba wagize krize. Ubundi iyo yeze neza capsine izana utuntu tw'uturabyo. Utwo turabyo nitwo tuba dukaze cyane, dufite akamaro kurusha amababi, ariko n'amababi arakoreshwa. Murabona ko tuno turacyari duto, ntago zirakura cyane. Kiza cyazo kandi ahantu ziteye, niba ari nko muri jardin, niba ari nko mu murima, ntago zicika, ntago zipfa gucika. Imvura iguye zirongera zikagaruka. Hanyuma rero murabona ko maze kugira ibi bintu bitatu: umuravumba, umwenya na capsine. Ukahita ubitunganya ukabyoza neza kugira ngo wirinde yuko wenda haba harimo ibintu by'umwanda, kugira ngo utabitekana. Tukagenda tubyoza ukabishyira mu isafuriya uri butekemo. Icyo nababwira kuri uyu muti, bisaba ntabwo ukoresha ibintu byinshi, ukoresha ibibabi byinshi. Urabona ko nagiye nkoresha utubabi dukeya turinganiye. Iyo ukoze umuti ukomeye cyane ushobora kwiha overdose, ukakonsoma umuti mwinshi cyane udakenewe. Ubwo rero ugerageza ukafata nko ku munsi wa mbere mu gitondo na nijoro, wenda nko ku munsi wa kabiri. Ariko umunsi wa mbere nabwo iyo unyweye uyu muti nka mu gitondo, bigera nimugoroba wumva umeze neza, utagifunganye, utakiri gukorora. Ni umuti ukomeye kurusha imiti yo kwa muganga yose umuntu akoresha iyo kwakunda urwara grippe. Ukagerageza imiti mu mafarumasi neza neza ukamara icyumweru wumva wararembye. Uyu muti urakuvura ugakira neza, kandi ni umuti gakondo w'Abanyarwanda. Rero iyo umaze kubyoza neza uhita ushyiramo na katangawizi. Tugiye gukoza iyi tangawizi, hanyuma tuyihate neza, tuhite tunayisekura, tuyongeremo muri ya miti yacu. Maze kwisekura rero uhita uyongeramo nk'uko nguko mbiberetse. Uyisekura nyine kugira ngo ubukare bwayo cyangwa se akamaro kayo ukuntu iba imeze byivange n'ibi ngibi. Hanyuma ugashyira ku ziko rero, ugapfundikira, ukarindira ko bibira. Uyu muti ushobora kuwunywa wonyine. Iyo bimaze kubira nka gutya ugahita usuka mu kintu ukanywa. Ushobora no gushyiramo ubuki cyangwa ugashyiramo amajyane n'isukari bisanzwe ukabinywa nk'icyayi. Ubu rero byahiye, ushobora guhita ushyira mu gikombe ukaba wanywa. Ikindi ntago uba ukarata. Kwa kundi nababwiye nti ngiye sinjya ntekenya umuravumba mu buzima bwanjye kubera ukuntu uba ukaze. Iyo wawutetse gutya ntago uba ukaze, ntago uba ushaririye, mbese uba wumva ari n'ibintu binahumura bimeze neza, ntago biba bibishye. Ni uku nguku rero wategura umuti gakondo wakuvura grippe mu gihe gito cyane gishoboka. Ndabashimiye cyane kuba mwabikurikiye. Niba utarakanda subscribe ubikore. Bye naho butaha.